nongeye kubasuhuza cyane mwese mukurikirana Voice Moderi Rwanda TV. Dutangiye isomo kwiga moderi agace ka 61. Uyu munsi rero tugiye kwiga isomo ry'ukuntu hano ku gipande cy'imbere nko kwiriba cyangwa ikanzu twashyiraho moderi ariko tukajyanisha na ya moderi twize mu gace kabanjirije kano. Ni ukuvuga ngo nabigishije ukuntu ushobora gukora moderi yo mu kaboko imeze kuriya muri kariya kaboko uri kureba hariya, ariko uyu munsi ngiye kukwereka ese ushatse gukora nk'iriba ya wenda ugashyira ku kaboko iriya moderi hano imbere mu gituza kwiriba washyira iyo moderi cyangwa se kuri iyo kanzu. Ni ukuvuga ngo uyu munsi nabahitiyemo kano kamoderi ngiye kubigisha. Urakabonye ukuntu kameze, reba hano ku maboko ni gutya ameze. None ngiye gushyira indi moderi njyanishe n'aya maboko ku buryo niba ari ikanzu ugiye gukora cyangwa iribaya ntabwo washyira moderi ku maboko gusa. Oya, ubwo n'imbere mu gituza ushobora gushyiramo kandi kamoderi cyangwa n'ahandi hagiye hatandukanye bitewe no kubishaka, ariko ngiye kubereka hano mu gituza nko kwiribaya cyangwa iyo kanzu ugiye gukora. Ni ukuvuga ngo ngiye ikintu ndi bukore, ndafata igitambaro nyuma yo gukata igipande kiriho cy'imbere n'icy'inyuma nk'ibisanzwe n'amaboko, ngiye gufata igitambaro n'ubundi nakoresheje ndi gukata nkate nibura agashumi gafite kabiri. Wabibonye kabiri, kano gashumi urabona ko moderi nyinshi akenshi kwifashisha ibintu by'imishumi, ni ibintu bisanzwe murabimenyereye. Niko moderi zimera kuzikora, ariko ntabwo ari imishumi gusa, muzagenda mubibona ko bigenda bitandukana byose. Ni ukuvuga ngo rero ahangaha nimara gukata agashumi gafite kabiri kuri kabiri ntabwo biri burangiriraho. Muribuka neza ku maboko naravanze amabara, na hano mu gituza naho ngomba kuvanga amabara, naho ngiye gukata kandi gashumi gafite kabiri kabiri kabiri. Wabibonye? Ni ukuvuga ati aka gashumi uburebure bwako ntabwo nakubwira ngo ni umubare uyu n'uyu bitewe n'umwenda wakoze na rongeri vandire yawo. Ni ukuvuga ngo moderi turuka ku ijosi ikagera aho kwita kuri rongeri vandire cyangwa ku gice cy'iteranyirizo gitandukanye, igice cyo hasi n'icyo hejuru, mu nda niho navuga. Ni ukuvuga ngo aka gashumi niko kaba kareshya. Rero ntabwo nakubwira ngo uzakore uburebure bw'agashumi kameze gutya na gutya, kareshya gutya na gutya. Icya mbere ni uko nibura wakata agashumi gafite kabiri. Urabibonye amabara abiri. Ibi rero ushaka kuzabisaba kudutenge ngo kutudeta, ariko usibye n'utudeta niyo yaba igitenge cy'ibara rimwe ushaka kuvanga wenda n'akadanteri n'akariba bitewe n'uko bishaka. Agashumi kacu ndahita ngatera ipasi nyine ngahinemo kabiri kuri ya. Urabibonye hano hagati hajyemo nk'umuraba. Ibi ngibi uri kubibona. Ni ukuvuga ati kuko hano ari kwiga moderi mba nihuta, ntabwo navuga ngo reka mbanze mbere ukuntu batera ipasi. Ibyo byose murabizi. Wowe utarajya muri groupe wanyandikira kuri iyo nimero iri aho hasi ukabwira ngo shyira muri groupe, kuko amavideo yose acamo. Noneho naranabivuguruye sigaye nshyiramo link irimo video zose ku buryo ukanda ugahita ubona video zose nakoze. Noneho ngaha rero ngiye gufata igipande cy'imbere hano nimero kata ya mishumi maze no kwitera ipasi. Igipande cy'imbere ngihinemo kabiri kuri ya, nshyiremo kariya kagwa, cyangwa se niyo waginamo kabiri kuri ugatisha agapasi ugashyiramo umuraba. Nicyo mba nshaka ubundi. Noneho wapime hagati na hagati, guturuka kuri uriya murongo maze gushyiramo kugera ku ruhande rumwe rumwe nibura hajyemo rimwe. Wabonye? Rimwe ndabona ko ndugahera kuri rimwe nkunyagarukira kuri kabiri. Bivuze ngo uturutse hagati kuri buri ruhande hagiye harimo rimwe. Urabibonye? Noneho rero nindangiza hano ushaka wenda wavuga ati uburebure bwawo ni kangahe, dore harimo 8 ariko ndapfa kugeranya 9. Noneho njye gufata sasa rero kwa dushome, so 8 mbonye harimo, ariko ginongereho rimwe mbigira 9 aho kugira ngo bize kuba bigufi. Ino moderi ze kuba ngufi ya nyine ndi kuyitera, ahubwo yaba ndende nkaza kuyikata. Hano ndakata dushumi wenda nka 3 cyangwa 4 bitewe nishaka, reka be nkatse 3 gusa ntacyo dutwaye narwo. Noneho rero nyuma yaho ndafata na ka gashumi kandi kirindi bara ryabara rihuye nyine na rya ribaya ryawe cyangwa iyo kanzu yawe, naho nkata udundi dushumi nka 3. Uri kubibona? Utaza kugira ngo rugupfa komikaho gusa. Moderi zose bisaba kuzitondera. Hari umuntu warebera moderi akava ngo nayibonye ngo gusa ndirirwa ngiye ngifatira umwanya. Hoya tegereza urebe akantu ku kandi. Ntabwo yoroshye nubwo ari mu minota mikeya, ariko ntabwo yaba yoroshye, bisaba nawe kuyiga ukayimenya. Noneho niyo mano kata turiya dushumi ikintu ndi bukore, ndakata kandi gatambaro gafite nka 3. Ubirebe neza hano, agatambaro gafite nka 3. Kano gatambaro nagasimbuza nk'igipapuro, ariko nyine kuko kano gatambaro kabibuze kugaragara ntabwo nakoresha igipapuro. Yaba katagaragara nakikoreshereza igipapuro, sibyo? Gafite nka 3. Noneho nsirinye hagati na hagati hariya. Noneho mfate ka gashumi k'ibara navanze muri ya kanzu cyangwa muri rya ribaya, aba ariko mbanzamo hagati. Mfata dushumi tubiri kuriya, ariko sinduhuze kuko ndashaka kugaragaza kiriya gitambaro cy'ibaya cyangwa iyo kanzu nyirizina kigaragare hagati na hagati. Ndusomanyishije tukahura neza utu dushumi sizaho tubiri, hari hagati na hagati mashaka ko hajya mu irindi bara ryivangamo kugira ngo nyine bizagaragare neza. Noneho mite funga ari hejuru kuri ibi bintu uri kubibona, bishatse kuvanga iyo aba ari igipapuro haracyagaragara ntabwo byaba ari byo.
wenda banavuga ngo ndabyomeka ngo ku gipande ngo cy'imbere ngo nabyo ntacyo byatwara, ariko ibyo bintu byagorana. Byakugora cyane. Ni ukuvuga ngo buno buryo nkoresha nibwo buryo bwa mbere bworoshye. Mpite mfunga, ariko uburyo mfunzemo hariya utu dushumi tubiri nsizeho ntabwo tugongana hagati na hagati cyangwa ngo dusomana. Babyita gusomana mu gitayeri, ngo ntabwo dusomana cyangwa ntabwo tugongana. Noneho hano mpite nshyiraho akandi kabara ka rya riba cyangwa se ya kanzu yawe niba ari ikanzu uri kudoda, naho ngashyiraho ngafunge, ariko shyiremo akanya sinyende ngo mbigereke hejuru ari rabara ribure burundu, risa nk'irigaragaraho gatoya kuriya. Urabibonye? Noneho hano ndongera nze kugerekaho kano kandi n'umundi kakabara kandi kaza, niko shaka kajyaho nyuma. Hano nyuma yaho uraza kubona ibyo ndi buze gukora, ariko nabwo singereke hejuru ku buryo rirabara riri hagati na hagati ribura. Nibura rigaragare bitewe n'uko ubishaka, akanya gato kangana nk'uko kakaba gahagije. Nane hejuru nonze mafunge ndebe ko byigerekeranya neza ngo utu esikariye. Reka mbyitse utu esikariye, wenda birumvikana kurushaho kuko buri bara harariragaragara. Ntabwo mbigerekeranya ku buryo ibara ryabanje waribura, ahubwo yose abagaragara nyine. Sinzi ukuntu nabisobanura hano, ariko uri kubibona. No ku rundi ruhande nonze mbikore gutyo. Ryabara natizeho bwa kabiri, baryo n'ubundi nshyiraho, nongere nshyireho irindi hejuru kwa kundi. Hano ni ukugira ngo nyine amabara agende agaragara ko agiye atandukanye. Hano ndimo ndavanga. Ngayibaza uramutse usize ya moderi yo ku maboko twakoze mu gace kabanjirije kano, noneho mu gituza ugashyira mwiyi, wenda ushaka wanashyiramo n'iyindi moderi zihari nyinshi. Ngayibaze nawe hano mu isomo kwiga moderi, kwize moderi nyinshi ushobora kuvanga hano mu gituza ukaba wahitamo moderi ushaka, cyangwa se ku ijosi. Rero si ngombwa iyi ngiyi, hari n'izindi nyinshi. Wowe icyo usabwa wajya unkurikirana ukareba amasomo yose nagiye nkora mu kwiga moderi, yewe no kwiga kudoda akantu ku kandi. Ushobora kubonamo moderi ukavuga ati reka mbivange gutya. Hano naho ndaza nongere mafunge. Rero no kuvuga ngo rero abakiriya mujya mugerageza, nimba wenda ukunze moderi ukavuga ati ngera amaboko ndayakunze, uzayakoreshe. Noneho mu gituza reba indi moderi wahitamo, uvuga ati ndashaka mu gituza hameze gutya, amaboko amere gutya. Reka si ngombwa ngo ifoto imwe cyangwa moderi imwe werekanye abe ariyo bakurikiza 100%. Ufite uburenganzira bwo kuyihindagura uko ubishaka. Avuga ati mu gituza ndashaka hameze kuriya, ari amaboko sinyashaka. Noneho sasa rero ahangaha guturuka kuri kariya kabara ka nyuma nasizeho, ni ukuvuga ngo ahangaha nibura ndimo ndapima kabiri, ariko kano kabara ka nyuma kana kadi gushyiraho akagwa. Paseri iri kujyamo guturukaho gatangirira uturutse hagati kugera inyuma, abe naho paseri ibuze kujya kuri runo ruhande. Dore ni igice gusa kiri kujyamo. Noneho nimpima kuri ziriya ngwa nturutse ku imwe nkagera ku yindi, harandasangamo harimo kabiri. Ushaka uzashyiremo kabiri, gatatu, rimwe n'igice, n'uwashyiramo rimwe. Ni uburenganzira bwawe. Cyambere ni forumire ngi hano nkweretse uburyo ki wakora mwe no moderi. Wowe utarajya muri groupe utegereje iki koko? Ku itariki ya mbere zo kwa munani dufite inama. Iyo nama ni itegeko buri muntu wese muri groupe azaba hari. Mba ndi kubasaba nyine muzaye muhari, hano wakivumbura ati none se nimba uri gutegeka ndamutse mbyanze. Ariko ni wa muntu ushaka ibintu byo kunanizanya. Ahangaha rero dore hari ukuntu abatayeri dufata ingwa tukayiconga kuri ambikoze ngiye kugira cyane cyane abantu bakora ibintu by'amakoti cyangwa amatisi. Noneho ngahita ko nsirinya akagwa hari hagati na hagati, ariko yarandebesheje ku kabara k'uruhande rumwe. Noneho mpite negura hariya mfungemo. Urabona ukuntu mbyeguye ngafungamo kugira ngo bitazeguka. Noneho kana kadodo nsizemo hano ntabwo kagaragara kuko rirabara neguye. Ninongera kurambikaho rirabara direta rikwikira kakadodo nsizemo. Nukugira gusa ngo bitazeguka cyangwa nibyanakeguka niba utanagashyiramo. Gusa nyine mbagiraga mafunge. Urabibonye? Noneho hano hirya nkafuga. Gusa nyine hano abantu ugomba kuhitondera hagati na hagati akajyamo kakanya twavuze. Shyiramo akagwa urebe ukuntu biringaniza hagati na hagati ushyiremo akanya. Ibi bintu birebe neza kuko dore ahantu hambere hazakunaniza ni hano. Gushyiramo akanya hagati na hagati uri gufunga hano. Hari igihe uzajya ufunga ugasanga umwanya hagati na hagati wawuburishije, wahengetse hagati na hagati wahita hakurega vuba. Wabyumvishe? Ibi ni ibintu ugomba kwitondera. Abantu ngo mwabuze ngo moderi, ako mwabuze moderi gute? Hano maze kwigisha moderi 61 kuva ku gace ka mbere kugera ku gace ka 61. Buri gace ni moderi. Waburiye moderi he koko? Mwajye mureka kubeshya. Mwabuze moderi? Ubwo wowe nturi muri groupe yacu. Cyangwa nimba urankurikirana nawe ushaka kunkurikirana none hari ubwa mbere, nunkurikirana buri munsi, moderi ntabwo uzongera kuzibura. Moderi zo gukora ntizizabura. Hano hari amasomo menshi nk'ubu ugiye gutangira agace. Hano rero nimara kwafunga ndetse nzamfuge ku ruhande. Hamwe nasize kakagwa. None bagiye kubivuga mwihangane. Ndafunga kuriya impamvu musenshyiramo kari akadodo ni ukugira ngo nyuma yaho nze gukata. Dore harimo kabiri.
hagati y'urudodo rumwe n'urundi. Wabonye? Kabiri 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 kabiri. Noneho rero ngiye guhita nkata ku ruhande kuriya. Biriya bindi nka se ni nk'ibintu by'ibitepe cyangwa se kwa kudomo naringaniza modeli. Hano ndimo ndayiringaniza kugira ngo uko nyitera aho hariya. Sasa rero ibintu byo kwitera hariya nabwo bikunda kunaniza benshi. Gusa uburyo ngiye kwiteramo hariya ku ijosi. Irabituruka ku ijosi hejuru yuse aho iteranyirizo ryo hasi riri. Wabibonye? Niyo mpamvu nkubwira ngo wayishyira ku iribaya, wayishyira ku ikanzu, wayishyira he? Ni uburenganzira bwawe. Hari n'umuntu uri kureba w'umugabo cyangwa w'umusore, reka mbivuge gutyo, ushobora kuyishyira ku imyenda ya kigabo. Birashoboka cyane akabigira umugongo. Birashoboka. Noneho rongeye guhita dore aka kantu ntimwari mukazi. Wabonye? Ibintu byo kuza umuntu agahita yeguraho akantu gato. Nuvuga ndayirambika hagati na hagati, negura akantu gato hano ku ruhande gatwikire hariya. Ibi bintu abantu batera imigongo ku myenda, cyane cyane amashati. Abantu bari mu Rwanda ngo ni made in Rwanda, abantu bari mu Burundi ni made in Burundi, abari muri Amerika ni made in America. Amashati kwa kundi umuyaga mugashyiraho imigongo. Dore abenshi ntabwo bazi kubikora gutya. Burya umugongo wegura akantu gato ugasa n'uwuhishamwe imbere mu mwenda. Birandi gukora. Abenshi rero mutera imigongo mukayiterera inyuma. Ugasanga mwambaye nk'abantu muterekaho mugacishaho akadodo ndetse biranagaragara. Ariko burya umugongo ari muto cyane ntabwo wapfa kuwisha ushobora guhita uba muto cyane bikaba bibi. Ariko iyo ari umugongo nyine nta kibazo, umwanya wawe ubona ko ntacyo bitwaye, wowe icyo ukora reba kuri ramba nteretseho. Utuze ukegura hano ku ruhande gutyo ukarambikaho gato, ugahita ucishaho akadodo hejuru nk'umuntu uri gukuba umwenda. Wabibona? Kariya kenda ndi kurambikaho hariya hejuru kari kurenga ku mugongo, ku ruhande neza niho ngiye gucisha akadodo. Ibi bintu birebe neza. Ibi bintu biba bigaragara neza cyane. Kazi ndabikoreka mu kanya. Noneho rero iyo umaze gukora ibi ngibi nimba ari iriba cyangwa ikanzu, jya wadubura igipande cy'imbere nk'uko kundi bisanzwe, ufunge ku ijosi uhindure. Ntabwo ndibwirirwe mbikora. Uyu ni modeli gusa, modeli kandi urayizi. Niba ushaka ibyo kumenya ngo badubura gute, ujye kureba isomo kwiga kudoda akantu ku kandi. Hano amasomo arahari menshi. Tugeza kuri season ya 20 na kangahe ihari? Na 5 na 6. Munyibutse. Ni ukuvuga ngo niho tugeze. Wabonye hano? Sasa rero hano ku ijosi naho ngiye guhita amafunga kuriya. Nyine ndahafunga ndi kureba hano kuko uriya mugongo nasizeho cyangwa iriya modeli nasizeho irarenga. Inimba irenga ku ijosi ndahafunga ndi kureba ku bubi kugira ngo ngendeshe igipande cya nyacyo ku murongo nk'uko kimeze. Noneho ibirengaho naranda bikata. Sasa rero maze kubikata gutya, ikintu ukora uradubura bisanzwe. Ugafunga ku ijosi nimba uri wafunge, ugahita ibi ntabwo ndi bubikore. Dore modeli nakwigishaga niki. Ngiye gusubikira hano ibindi n'ibyaho. Niyo mpamvu rero wabonye hano ngo reba si bijyanye. Nimba ari ikanzu hasi agahita hajyaho yavura ushaka, yabiye icya gipande cyo hasi kikajyaho. Nimba ari buduruwate ubwo nyine wagikasura tugikora cya gipande kimeze nk'ijipo yo hasi, gipande cyo hasi kikaza ari bujipo cyangwa ari gitaratse bagahita bijyana kuko hari ibirenze ibi ngibi ushaka. Izi si modeli zijyanye. Wowe urambwira ngo numugishe modeli yo ku maboko nguretse kushase ngo uzakora gute? Umva ni ibintu nobwe wakishakishiriza. Nizere ko iri somo rikunyuze kandi ibyo wize byose bifashe. Kandi wowe utarajya muri groupe nimero komeza ucikwe irengagize ikomereze icyonzi cy'umwaka utaha, ibintu bizaba bikase. Iyi groupe murambahatiriza ati nyandikira uyijyemo, hari igihe uzanyandikirwa tigeze ukwezi kose utegereje nabwo igisubizo cyo ko twagushyiramo. Ntago ari ukwiyemera kubera nyine imirimo myinshi tuba dukora, hari igihe umwanya uba mutoya. Ni ukuvuga ngo rero hano urabona modeli, wabonye ko akamodeli kameze neza. Baba mama rwose n'abakobwa mwarakize pe. Nta muntu numva ntitwagira modeli nyinshi kubarusha. Twebwe neza iyo modeli tugira ngo ni ishati ifite imigongo, ipantaro yo ni modeli imwe, si imifuka y'imbere n'inyuma cyangwa na stike mu nda yabaye ngombwa. Yako dore mwebwe dore sha modeli no kuri mwarakize pe. Bye rero ni Verse Moderi Rwanda TV ndabakunda cyane. Nkubwira ngo wakoze ko nkurikirana. Kandi ikindi umenye neza ko wakoze subscribe, make sure subscribe. Kandi ikindi amasomo y'Icyongereza ku bantu mutumva ururimi rw'Ikinyarwanda cyangwa se mwumva bibagoye kumva mbisobanura mu Kinyarwanda, wareba andi masomo y'Icyongereza. Hari undi muntu uri kuyasohora ariko ndikumufasha kuyasohora.
nimufasha kugeditinga n'ibintu bisobanutse. Wajyanisha ukajya kwiga mu cyongereza akantu ko kandi kwiga gupedala imashini byose kwara bitangiye biragaragara neza ku buryo ugiye kwiga wabimenya neza. Ni Voice Meddy Rwanda TV, bye bye. Nuzareba video banje kumfana yikunze yusharinga reka tuzabonane mu kandi gace kwiga n'izindi modeli. Kandi mbabwira ati mu gihe modeli itasohotse itabonetse ku munsi wo gusohora video mujye mwihangana muzamuyibona ku wundi munsi ukurikiyeho. Bye bye, ndabakunda cyane kandi mu gihe isohotse ikererewe nabwo mujye mwihangana. Bye bye. Ikibazo cyo kubura video za Voice Meddy Rwanda TV cyakemutse. Wowe ikintu uzajya ukora ngo hano kuri YouTube hariho video nyinshi. Urabona ko hariho video zigiye zitandukanye. Ujya hano muri research wandikemo ngo Voice Meddy Rwanda TV. Ni ukuvuga ngo hano ushobora kubona amasomo atandukanye yose nakoze cyangwa amamodeli atandukanye umva byose ukabibona. Wewe hano muri research ariko Voice Meddy Rwanda TV uhita ukora hara kuri research hano ku ruhande urabona video hano nkeya. Izi ni video nke uri bubone ntabwo biba birangiriye hano. Wowe ikintu uri bukore urazamuraho gatoya ugenda uzamura yaba telefone cyangwa mashini uzamuraho gatoya gutya ukomeza uzamure ugarukire ahangaho ubona agafoto kanjye. Ni ukuvuga ngo hano hari ifoto yanjye ariko ukabona ko handitse Voice Meddy Rwanda TV uzukandeho. Ukimara gukandaho rero hano namaze kwinjira muri channel. Ni ukuvuga ngo hano hari subscribers zose mfite amavideo yose mfiteho hano turi muri home. Ni ukuvuga ngo uravana hano muri home uhita wimurira hano muri videos. Ukimara gukandaho urabona video zose nakoze. Ni ukuvuga ngo wa muntu ukeneye ngo amasomo yabanje ngadema modeli ngo ibindi bintu bigiye bitandukanye ni buno buryo dore video zose nagiye nsohora zose wazisanga hano. None nko umuntu bari ba video akavuga ati ngiye hari video ndikureba isomo ariko andi masomo yabanje ndayakura he cyangwa izikurikira ndazikura he. Dore wewe reka ze nkwereke. Ni ukuvuga ngo dore bureba video gutya ukavuga ati izindi video ndazikura ngwino hano imbere y'agafoto kanjye hano niyo wakanda ugafoto winjiremo noneho hano hari home uhita ujya kuri videos none uhita ubona video zose. Nizere ko usobanukiwe iki kibazo kitazongera kukubaho nkubwira ngo rero utarakora subscribe wayikora nyuma yaho reka dukomeze. Bye bye.